Mukunzi wanje rubavu rwanje mawe ni mana usana biche ni wowe naburaka arewe nuko rereka mbabwire eri na Jean Pasteur hari abantu bafite umutima wo gufasha hari abantu bambonye bakaje baduhamagara bakatubwira ati se konte yanyu mugira konte muri banke tubwira ati wapi se biracisha amafaranga imbona amafaranga atangiye kuza nanjye ubwanje nicara mu nzumbira amatano yo gasimata uri bukukuntu twari twarajengeye twitwaraguze n'ibiceri 200 byo kugura makara no kuyogoshesha byaranze imisatsi yarahirimbiye none kuko ubuzima butangiye guhinduka hano mu nzu harimo salon de coiffure muramyora eh cyane nuko uri ku Imana aho ragushimisha gutya mushimiye ko wongeye kugarura Free Max nayigire umugisha nuko uri mano habwe icyubahiro rwose mbahaye karimo nuko akoze cyane iyo bana meze neza kandi niko karamye meze neza se ndashimye Imana eri nawe ndamwemera ni karibu rwose Shuti za Free Max TV nizere ko mumeze neza kandi ndabasuhuje ndi ngabo Jules Jean Pasteur nkomeza kubwira kandi ukora na subscribe kuri Free Max TV muri ibi bintu bitandukanye tubategurira nkuko rero mwabibonye uyu munsi turi mu karere ka Kamonyi aho biti Karama aho twaje gusura Fideli ngira ngo muramuzi iminsi ishize twari twamusuye n'ubundi akaba ari na mukuru wa Karabo k'Imana nawe mwakunze kubona kuri Free Max TV kabombi ari abavandimwe twaje tuyo kureba Fideli nyuma yo kumureba turebe se bimeze gute yameze ate nyuma yo kumusura mu minsi ishize nicyo kitugejeje hano iwe Fideli bita makuru amakuru ni meza n'ukuri ngereka mbaze nce n'Imana kuba Free Max yateye kamera hanga haleluya n'ukuri ndishinye Imana wabe cyuwe haleluya n'ukuri mama anje harya ni byiza cyane n'ukuri twongiye kwishima kubera ko ntongiye kugaruka kudusura natwe twishimiye kuza kubareba turabona mumeze neza cyane Fide turakeye si we ntubireba turakeye madamu nawe ari ku myako ntanjye nuko n'ukubera ariko Free Max n'ukubera Free Max n'ukuri ndabona utuntu tuburiye ahantu hose oya ndanahumura abantu bari kuri kamera umuhumuro mfite wo nta gusanzwe parufe y'ubundi bwo eh niko Fide nyuma yuko tuvuye ngase bimeze gute tubwire eh oya reka nkubwire ngabo amateka arahindutse heze ko cyagiye mwaje mbaburita itabasha kwaka no kubona amakara ya DS ari hatari akunda rya wese urabona kabiri gatatangiye gusa neza ariko kuno madama sigangana imbabura yaratse ntubu hepfo birimo gutogota Imana ihabwe icyubahiro kuri kw'Imana hanyuma ndabona ebana uri kubriya hano tutuntu twose nitashye ariko tutuntu ututse utu twose twavuye mu bantu ba Free Max yampuje nabo byose kuba nambaye neza nayo narajegeye ariko naye ndi kumushegeye uteye ubwoba nuko nyagasani yahagobotse agakoresha abantu agakoresha Free Max n'ukuri rwose Imana ibaho umugisha kandi n'ukuri ndabashimiye kubivuye ku mutima yego hanyuma Fide niki cyahindutse mu buzima bwawe tubwire uburyo ibintu byahindutse mu buzima bwanjye ibintu uko tuvuye yoshe ni byinshi n'ukuri ni byinshi cyane kambe nifata ntaza kurira kubera ko bitewe n'amateka nari ndimo n'ubuzima nari ndimo naho ndeba ngeze ubu ngubu ndashimira Imana kuko byari bikomeye n'ukuvuga bwa mbere mutaraza hano ubuzima bwari hatari hari n'igihe twajyaga kuryama nge na madamu cyakora nshimira umugore wanjye madamu wanjye ntagajya nteza abantu hari abagabo bafite abadamu iyo baburaye rimwe atavuga ati nashatse umugabo w'imbwa nshaka umugabo oya naga ariko imese madamu wanjye aranyihanganiye twajya turyama icyunzwe kikaza kubera inzara mu nzu icyunzwe kikaza twabura uko tubigenza ewana ibintu bikaducanga ariko ndashima Imana yuko ntago tukiburara ikindi madamu yari yambaye ubusa yari yambaye imyenda yacikaguritse imeze nabi isukuntu ariko ndashima Imana ko murabona arambaye ameze neza impeta ziri fresh urabona arakeye izi nazo nishya nishya narongiye mwambika impeta abandi bashya iyi cyane n'ukuri naravuguruye iya mbere iyo yagiye he iya mbere se iya mbere yari yaracuyutse yari yavuguruye naravuguruye ni impeta gusa avuguruye cyangwa n'ibindi byose byari ntaga reka mbabwire uhereye ku kirenge
kirenge ku isogisi ku mpeta ku isaha iwa no ku ruhu urabona ibintu byose byaracyeye agasatsi nasokoje rinete ndakeye n'ukuri kubera imana n'ukuri ngiyewe najya gahantu najya nk'ahantu ngiye nko gusenga mfite imyenda yacu yaguritse nka yibaza uburyo ndi bwinjira mu rusengero bikancanga ariko ubu ngubu noneho nagenda nange nyicara mu bagabo nk'abandi nkicara mu bagabo nk'abandi nkashimira imana ngabwo ati mana uhabwe icyubahiro kuko nange nambaye nk'abandi uturambaye ibyo kurya birahari ntago tugishonje nka mbere mbere wavuze ko hari igihe mwaburaraga ndetse n'icyunzwe kikaza kubera inzara ariko mama kuri ubu ngubu niki cyahindutse byahindutse biturutse gute uretse kuba Free Max yaraje kuko nta kintu twazanye byahindutse gute mara mwaje muri nk'umugisha wacu buriya ibyo mwakoze ni ukuri ni byinshi kandi turacyabashimira cyane byahindutse kuma byo ni byinshi kuko buriya muri cya gihe mwaje twari tumeze nabi pe inzara yari imeze nabi nta kintu cyo kurya kiri mu nzu kwambara wabireba ugasanga ni intambara ubwo nyine nkajya mbwane nakundi reka tujye mu bureto ryame umwana yari ataramenya kurya cyane tuvuga duti ntacyo wenda ari bwo nk'amashereka gusa bize kurangira ngo tukajya tujya mu bureto tukaryama ariko igikoma kirahari isukari irahari ibyo kurya byose birahari umva ni ukuri ko imana ijya ibaha umugisha ndetse dushimira n'abantu badufashije ukuri ari abantu badufashije nabo imana ijya ibaha umugisha kandi igisubizo aho bakoye turabashimira cyane ni ukuri babyumve ko tubashimiye kandi hari abantu bagize icyo bakora barahari n'ukuri reka mbabwire eri na Jean Pasteur hari abantu bafite umutima wo gufasha hari abantu bambonye bakajya baduhamagara bakatubwira ati se konte yanyu mugira konte muri banke tubwira ati wapi se turacishaho amafaranga mbona amafaranga atangiye kuza nanjye ubwanjye nicara mu nzu mbwira amatanu nawe ugasimata uribuka ukuntu twari twarajengeye twarabuze n'ibiceri 200 byo kugura amakara no kwiyogoshesha byaranze imisatsi yarahirimbiye none kuko ubuzima butangiye guhinduka umusatsi wari warahirimbiye ese ibi by'imicongo byari biriho kumwe wari utambikiye hano undi uri ahangaha undi warageze imbere y'ugutwi ariko ndashima imana yuko hari ikintu cyagiye gikoreka numva muri munsi yashize nabaze ikintu bita inote ndavuga ngo mana uhabwe icyubahiro nkumva umuntu wo muri Canada aravuze ngo ndaje nkohereze nkumva muri Amerika ndaje nkohereze muri hehe hose umva ndashimira abantu kabisa God bless you so much ndishimye cyane hanyuma kuri ubu ngubu umuceri urahari iki hari ikintu mwakoze ku buryo ibyo bintu noneho bizagumaho ntibizagende ntibizashire mu nzu reka mbabwize ukuri burangiye nkunda kurya na madamu dukunda ibiryo nta muntu udakunda ibiryo ariko reka nivuge ku giti cyanjye nkunda ibiryo ariko nanone mba nshaka kurya mvuga ati byibura ibi biryo nibishira bizongera bivehe fondasiyo y'ibiryo izatuma ibiryo bihahora niyihe rero hari amafaranga muri iyi minsi twagiye tubona abaterankunga bagenda badufasha none tukabona kurya gusa tukagudepa imiceri tukadepa amavuta tukubona nanone nta kintu twaba dukoze kizima ahubwo turavuga ati reka dukusanye twagiye dusohora indirimbo za muri studio ndagenda nsohora indirimbo eshatu ubuzira hari ni ya indi y'umukunzi naririmbiye umukunzi yarasohotse nsohora n'izindi n'indi ndirimbo ivuga ngo yitwa turumwe n'indi yitwa uwiteka zirasohoka tumaze kubona ko indirimbo zihari noneho dutekereza ikintu cyatuma ibyo biryo bizajya bihahora dufata amafaranga dufite makeya twari dufite turi yaranja tugura imashini iyo kogosha iriya mashini yogosha tugura n'udutambaro dukeya ngura na radiyo ampuri ifite umuziki mwiza tushyira hariya ndangije tugura n'utundi tuntu twa sarudo kwa firi dukeya dushyira hano ubu nubona hano mu nzu birahari hano mu nzu harimo sarudo kwa firi muramyora cyane ni ukuri kw'imana ariko ibintu birakaze urabizi se ndabizi gucunga bien wahita umucongo umva yari kongabo rwose ni ukuri umva ibintu bimeze neza ndabizi kogosha ndavano ameze neza urahavana uri ku myako n'indi uyikoramo saro umuntu uyikoramo hari umugabo dufatanya na kubera nari ndimo kugira ngo abanze amenyereze neza ni umugabo utuye hano hepfo arabizi we cyane iyo atabonetse rero njye na madamu turakora madamu wandusha no kogosha buriya akubita umucongo hatari mama uzi kumyora ndabizi cyane
kandi nabagira byo byonyine nzi no gusuka eh no gusuka ndabiza ariko ikintu birakibura abari ubushobozi ko gusha ndabiza rwose ko gusha no gusuka wabimenye ute n'ibyiza ibintu bya salon narabyize nabyize ho giye cy'umwaka ukiri umukobwa nibyo Ganangi bana rebye kure. Eh, warubizi se? Eh, wo yari ko buriya umuntu wibitse akantu umureba. Wakekaga ko yibitse biki? Nakekaga ko yibitseho utuntu twubwenge dushobora kuzatubeshaho. Eh, ako tabizi none natangiye kugenda ubibona gite. Natangiye kugenda bimo. Eh, madamu. Buriya hari shundi haje umuntu mbona aramwogoshe. Narinzi ko wenda arabimbwiraga nkajya ngo ni ibintu bya bindi abantu twitera mu blog. Akoze ku mutwe mbona umusatsi arawuconze neza umuntu mbona arishimye aravuga ati nzajya ngaruka hano nze hano niyogosheje eh mita nshimira madamu nabwira ati rwose uri umuntu mwiza cyane ndanamwita namuririmbira ubona rakurusha eh arandusha rwose naremeye narayamanitse sibyo se ntubize wamurimbiye ndirimbo se ikarame wamurimbiye akakarije namuririmbiye ya indi yange naririmbye mukunzi wanjye iwe nyine nubwo eh mwiwe ongeruka muririmbire mukunzi wanjye Rubavu rwanje mawe ni mana usana biche ni wowe naburaka are ukarezimye yaratangiye kumwenyura uturekiraho ari je murimbira kanarira nibyo niko mama yakubana n'ikirori nk'iki ifata Nye manumva nishimye mu mutima wanjye. Abantu ntibabibona ariko ngiye rwose mbyiyumvamo kandi nawe arabibona. Unyuzwe. Rwose. Aho uragushimisha gutya kuririmbira gutote hajya no gutera imitoma. Eh, mutetesha. Ni ibintu bihoraho ubundi. Si byajya gutera handi. Ni ibintu yifitiye muri we. Hanyuma uranaririmbye tunyibutse ya mpano ufite impano irenze yo kuririmba nabonye n'abantu benshi barabikunze ikora Free Max bigezaho iby'impano kuririmba mbigejeje kure kuririmba nababwiye ko nasohoye indirimbo kandi mfite n'ibindi bihangano ndimo kwandika kuririmba byo rwose ni impano yanjye nkora mbitegurira mpara ndimo gukora utuntu tuzatuma indirimbo zanjye zishobora kumvikana mu matwi y'abantu abantu bakazikunda mbese message zirahari niko uko bwije nuko bukende ushaho gushyira message ku rupapuro hagiye ushize tuza wari ufite indirimbo muri warakoze muri studio nari nyifite ariko kuvaho mwahagereye umuntuza n'abatera nkunga ubu ngubu mfite indirimbo zigeze muri eshanu Ishano zose zikoze. Zikoze. Zanjye rwose. Mu majwi neza ku maradiyo zajyaho. Eh cyane. Zajyaho ntago ndatangira kujya ku maradiyo ariko ubwo nahuye na Free Max nizeye ko radiyo nzazijyaho. Mwankoreye ubuvugizi kandi n'ubu muntu cyankoreye ubuvugizi ngiyewe n'ukuri nishimiye kuba mwageze hano. Imana ihabwe icyubahiro ifashire kuhagera. Indi ndirimbo wakoze ubwo ni igihe? Indi ndirimbo nakoze iravuga ngo Ese kombona abantu dupfa ubusa tukanganira ubundi kandi twararemwe n'Imana imwe rwose ntitukave ubusa nje nawe turumwe twaremwe n'Imana imwe turumwe igakomeza n'iyi Imana kubwira abantu babonaga Fidele bakamupfobya bakabona umuntu usa nkanje bakavuga ngo uyu muntu ngo nta bwenge afite se naba nta bwenge afite nkashaka kumugore njyewe mfite ubwenge nashaka kumvikanisha abantu ibintu abantu bigira ngo ndi mwiza ukabona umuntu ari hano ngo ndi mwiza ngo uriya ni mubi ibyo ngibyo nta muntu ukibirisha Fidele ufite isura isa gutya na madamu ufite uruhu rusa gutya twese turi umwe Bise ko yanyemeje ahubwo namushimira uyu muntu w'umugabo. Yarakoze cyane. Ubona abantu se babyumva? Ni barabyumva. Barabyumva n'ubundi guhera aribwo nkitangira mfite na gahunda yo kuzashishikariza kumvisha abantu kuburyo umuntu yabona umuntu usa nka Fidele wese akamwubaha hakagira umuntu usuzugura mugenzi we niba ari umukene buriya ari abantu bumva ko bageze kure cyane bakitandukanya n'abandi ntago ari byo. Ufite gahunda yo gukomeza kwigisha muri ubwo buryo? Mfite gahunda message ubundi nge mfite message nyinshi koro nge ndi umuhanzi
ndi umuhanzi ngomba gutanga message igihangano kinjemo nkabona koko kikwiriye abantu ngomba kurekuza message abantu bakayumva. Hanyuma mfite ubundi wa mugani iyo uri kwandika indirimbo zawe cyangwa inganzo zamutse akenshi zamukira muki mu bihe bintu inganzo rero mbo izamukira mu bintu byinshi iyo ngiye kuririmba nkenda nk'indirimbo yo kuramya n'urugero iyo kuramya mbanza guteke mpita indirimbo yo kuramya inzama ruko nibutse iby'Imana agiye ikora ku buzima bwanjye nkibuka kuko Imana yandinze nkibuka kuko Imana irimo kugenda ingaburira indirimbo yo kuramya ihita izamuka noneho izo zindi yindi message buri bundi message yose izamuka bitewe n'ikintu ntekereje iyo ntekereje ko ari umuntu wamfobeje mu nzira mpita nandika indirimbo y'uburenganzira bwa muntu iyo numvishe hari wenda hari nk'ikintu kinshimishije message ndayandika nkandika ishimwe nkashimira abantu yuko ari abantu beza ubu n'abantu bamfashije nabo n'ukuntu nahuye na Freemax kampuruza n'abandi bantu bo mumaro ubu ngiye kuzaririmba indirimbo y'abantu bagira neza ko baba barimo kwigirira neza Imana irimo izabagirira neza ikabafasha ikabaho umugisha gushima ni byiza hanyuma se iyo urebye usanga ikintu kigaruka cyane muri iyo nganzo yawe kigaruka cyane ni iki ikintu kigaruka cyane mu nganzo no guhimbaza Imana no guhimbaza Imana kuko nshinge ahantu narindi nuko abantu bamfataga buriya mu rusengero nahaboneye amahoro menshi cyane iyo ngiye mu rusengero nkabona abapasiteri baranyakiriye neza nkabona abakristo baranyishimiye nkaririmbira abantu nkabona bazamuye amaboko babyinye indirimbo yanjye bintera umunezero udasanzwe buriya indirimbo kuririmba bimeze ni nko kuryipura y'ibiryo imeze neza iriho ibirungo by'amoko yose y'umuceri n'isosi n'agafiriti mu rusengero hagiye amahoro cyane cyane niko byahoze kuva kera buriya uko igihugu kiba kigenda gitera imbere niko abantu bagenda bajijuka buriya abantu ntago mvuze ngo abantu bose basenga bose niko baba bari tayari haba harimo n'abapinga bamwe baho ngaho babiziye aribyo baziye mu nsengero ariko nyine usanga abantu benshi bakunda ibyo ndirimba hanyuma kuri ubu ngubu abo ngabo bose iyo muhuye bakabona Fideli ni umuririmbyi ukomeye uririmba abantu bagahimbaza babyakira gute wumva bavuga iki azi ko nuba byakira se barishima cyane bakambwira ati Fideli rwose hari n'abampamagara bakambwira ati Fideli rwose ni umuntu w'umugabo kabisa akomeza kuraje kuraje kabisa nkumva ko abantu bankigikiye nubwo wenda ntabwo ndabona abaterankunga benshi bavuye mu nsengero ntabwo ndababona gusa ariko kuraje barazima navuga ko ubushake n'ubushobozi ufite bihinyuza abantu bafite imyumvire nk'iyo ngiyo cyane kandi burare icyo nabwira abantu bakurikiye kamera za Freemax burangiye Fideli nakunze guhura n'abantu benshi banshi intege bitewe n'uko babona uruhu rwanjye rusa ubu ngiye kuvuga ngo ukonsa nge sinkibyibazaho nariyakiriye nabonye ko ndi umuntu nk'abandi mbona ko nta kintu nkwiriye gutinya ngo nkwiriye gukora mfite ubwoba ngomba gushira ku bute nimba ndi umuhanzi nkahogoza nimba nasamye nanjye nkahogoza nk'abandi bahanzi nimba nambaye nanjye nkambara nk'abandi bahanzi nanjye nkiyubaha ubu Fideli ndi umuntu nubwo nari ndi ku mujegero ungana gute ariko naragerageza kenda kamwe niyo kaba karacitse ariko nkagafura kakagira isuku nkatambuka mu nzira nta muntu ucishijemo ijisho batazavuga ati uriya muntu ko twavugaga niko basa uko basa koko n'ubwenge bwabo buri hasi buracuramye oya mbashaka kugaragaza yuko nanjye ibyo abandi bakora nanjye nawe ibasha kandi koko kandi nibyo koze ari nibyo nakoze nivuze ko bambwiraga ngo sinzasha ku mugore gusa mfite umudamu mwiza kandi nabo byananiye misi wiza hari nabo byananiye mfite n'umwana umwana aransekera akamfata akanshimashima nkumva ndishimye mama irebye impano y'umutware wawe uyibona ute ubona bizagarukira gusa iyo mirembye ngewe mbona rwose binshimishije pe ariko sinavuga ngo kugarukira hano kuko buriya hari igihe Imana itera umuntu iteka ikagutera iteka noneho wenda hamwe watekereje ko wifuza uti Imana uzamengere hariya hahandi noneho ukaharenga wifuzaga ikagushyira ahandi kuri tape yindi urumva ko ashobora kuzagera kure cyane bitewe n'Imana afite ujya ubibona bishoboka
birashoboka rwose. Ese kugeza ubu ngubu ujye ubona Imana nta teka iratera? Te Imana iteka irayitera ariko iracyakomeje gukora. Iracyaza aho yawigejeje gukora twavuga ngo yarahagaze kuko n'ubundi iracyabikora. Tuvuze ngo yarahagaze ntabwo mwarutwa muri hano. Ariko uri kubona ko mwaje ibintu bigiye gukomeza bigende biza. Kubera Imana. Umuntu agenda azamuka akomeza azamuke mu mpano ye. Kandi natwe nuko tubonera mu mugisha. Fide, mu muziki ubona imbogamizi cyane cyane uhuramo nazo ari izihe mu kugira ngo urusheho kujya mbere? Bo imbogamizi impura nazo icya mbere mbura promoter. Nabo mbura umuntu umfasha gupromoting indirimbo zanjye. Ikindi ntago si ntago njya ntumirwa cyane cyane wenda nko ku maradiyo abamanyamakuru ngo bampamagare. Mfite indirimbo nziza. Mfite indirimbo nziza rwose ndi n'umuhanzi w'umuhanga buriya. Ndi umuhanzi w'umuhanga uzi kuririmba buriya ngenzi no kwicurangira. Nzi kwicurangira piano. Urumva rero imbogamizi ya mbere ni ukuba ntahura n'abanyamakuru ariko ubu noneho ubwo mfite icyizere yuko bigiye gushoboka kubera muri hano. Ikindi imbogamizi mpura nayo indi mbogamizi njya mpura nayo mu muziki ni uko ubushobozi bwabo butaraboneka kugenda umuntu yambara umwenda umwe ukabona nimba bantumiye ahantu ngo ndare wenda nk'iminsi nk'itatu nko mu giterane urangiye ndi n'umuvuga butuma. Nkagenda nkakorana umwenda umwe nkagenda nkongera nkawufura nkongera nka gutyo ugasanga rero ni ikibazo. Hanyuma uracyari umuvuga butumwe na n'ubu? Ndacyari umuvuga butumwe. Wigeze utubwira ubushize ko wigeze usengera umuntu arakira harimo na mama na nyokobukwe? Narabasenge barakira. Na n'ubu uracyabikora? Cyane ntago yo ahubwo ubu nakajije umurego ntago nareka gusenga. Ndasenga hari n'abandi bantu tuvugana bo hanze mba ndimo gufasha gusenga. Ngaruke ku mpano yawe. Ni iki gituma utegera abo ngabo batubwiraga abapromotinga ibihangano by'abahanzi nawe babasha kugufasha? Hari abo wegereye biranga? Barahari. Hari abo negereye nuko ntashatse kubavuga. Hari abo negereye baranga. Tubavuze uzabavumba. Batanumvishe n'ibihangano byanjye. Buriya ariko nshimye Imana ko mwebwe mufite imyumvire myiza. Harabo negereye mbona umuntu muhe ndamubwira ati wambabari ukankinira CD yanjye yambwira ati reka. Ati wapi bica mu nzira ndende ndamwihorera ndigendera. Hari kuri radio wari ugiye kuri radio? Nari ngiye kuri radio. Ngiye kuri radio imwe ya gikristo. Yakubwiye ko izo nzira binyuramo ari izihe niba atari ba? Ntabwo yanze kubimbwira. Yarambwiye ngo nimba mbishaka ngo nzamuhamagare. Muhamagaye numva arimo no kumbwira nabi mpita mukupa ndabyihora mpita nicara ndavuga ati Mana uzampe abantu b'umumaro. Buriya reka mbabwize ukuri hari igihe abantu b'umumaro baba bataraza ku buzima bw'umuntu. Ariko ubona amaze kubona ka Free Max n'abaterankunga banjye ari umumaro kuri mwebwe kuri njyewe muri umumaro kuri twebwe. Hanyuma ibintu byo guhamagarwa cyangwa se gutumirwa mu biterane n'ibitaramo kamvuga wenda ibitaramo ibiterane we wenda wasanga ubijyamo ibiterane bisanzwe ibitaramo bisanzwe ukatumirwa nk'umuhanzi ibyo ubibona ute? Ngiye nta bitaramo ndajyamo by'abahanzi bino batumira abahanzi ahubwo rwose mbone no kubwira abantu bategura ibitaramo mujye mumpamagara nze mbaririmbire mfite umuhogo mwiza ndaririmba rwose untumiye no mu kirori cyawe nk'ubukwe nabo uryoshye abantu bagataha banezerewe bavuga ati kabisa wadutumiye umugabo ushoboye. Umaze gushyira indirimbo eshanu rero hanze zose kandi zikoze neza mu buryo bw'amajwi urateganya gukora iki kugira ngo noneho zive muri CD no mu kabati k'iwawe no muri studio wakoreyeyo zigere no hanze abantu batangire bazumve kuko zikora kugira ngo abantu bazazumve? Urateganya gukora iki kugira ngo abantu bazazumve ibintu? Njye icyo nteganya kugira ngo abantu bazumve ni ukuba na cyane cyane no gusenga nkareba uko nahura n'abantu b'umumaro murimo kunyoherereza murimo gutuma bamfasha. Cyane cyane Afri Max kuba ndi kumwe nayo nizeye ko indirimbo zanjye zizamenyekana. Kuri njyewe nta bushobozi mfite bwahita buzimenyekanisha ntabwo ahubwo ubushobozi buri kuri mwebwe barimo kumfasha n'abaterankunga. Ibihangano byanjye urabona nta mashusho bifite ni audio nta n'umuntu ubizi byibura abanyamakuru bari bizi kamera
muntumye ku maradio nkajya nza nkatanga ikiganiro nkabwira abantu ibindimo indirimbo zanjye mu kazi fata mu kazi promotinga nanjye nazamuka kagiraho bigera hanyuma uretse ubuhanzi cyangwa se umuziki nta zindi projet zindi ufite uteganya gukora ku ruhande rw'umuziki mbo projet zanda zifite cyane cyane projet yo kwiteza imbere ijyanye n'ubucuruzi indi projet mfite ndifuza buriya kuzakina na filime ndifuza kuzakina amafilime buriya filime nazibasha cyane ni nabyo mbyiyumvamo nk'impano na nzabikora nuko nyine igihe kitaragera ariko nikigera nzabikora ubyumvamo nk'impano gute niki kikwereka ko ari impano yawe no mu miganirire yanjye no mu miganirire yanjye iyo ndimo kuganira n'abantu no mu misabanire yanjye ubusanga nyine abantu babishimye hari kuko hari n'abantu benshi bambwiye ati kufidi wazakinye filime n'ubu hari no mu mama wo hanze sinumwe ahubwo ni babiri barambwiye ati fide turabona wabasha gukina filime babimbwiye rero nanjye mbyiyiziho wigeze ubigerageza filime nge na murumuna nge twarayikinaga turi twenyine mu nzu nge na karabo k'Imana gera mu kira abantu twumvaga abantu badutesheje umutwe ubwonko bwacu bwayaze tukajya mu nzu kugira ngo twishime tugakina filime tugakina duseka tugakina twarabaye abakire dufite ama etage tuvuga za kamem donc no gabone gukina iby'abana twabaga dukina ariko tugaragaza ko ejo hacu ari heza tugakina dutwaye nk'ari ama Toyota ya matuteri izino modoka za matuteri tukivugisha n'amahoni ngo bim bim nyere ku buryo twaraga Toyota kandi nayo hari ukuntu twaganiraga noneho Patrick agahita ambwira akambwira ati rero Fidel bo turajya kugura imigati muri Simba ryari ahita ambwira ati bo reka hawa kiho gato yo turyamye ho gato ya turabyuka mukanya tubanze turi ho gatelevisiyo so dite dufata imodoka tugende noneho twarangiza kubyuka tugahita ngenda nkinjira mu modoka kandi ntayihari ariko muri ibintu byose gashoboka mu bitekerezo winjiraga ahubwo naragendaga nkagenda nkafata urugi gutya nkarukingura nge nabonaga imodoka mu kwizera nkagenda nkakingura narangiza nkahita nicaramo nkahita ndambura amaguru nkicara nk'umushoferi nyine nkangiza nka akaturufunguza ayatsa umuzama gahita afungura nkaba ndarenze video urashimisha nuko nk'uko icyizere kikaba kiragarutse mukahita mukirema tugahita tukirema tukarema twagiye no muri Simba dukandagira ku matapi ahantu hameze neza turimo no kurya imigati tukavuga nk'abarimo kurya ngo ariko rero murabona umugati wa rujosha uyu ibirungo biryoshye byatsa tukagaragaza none twara nabyibushye tukabyimba tukagaragaza tugenda twarabaye abantu bamwe bameze neza bije ya tugenda gutya tukora ku gatuza imbere harabaye hanini zaraje nyine n'ubusura cyagira ibyo birori cyane buriya burangi ndi n'umuntu uzi guceza byatari buriya madamu hari igihe mucunga yagiye nko guhaha nkahita nshyiramo umuziki nkafata umuziki nkakinga ugasirimba ariko iyo gusirimba n'amarege byose n'amazuki nkakata umuziki nawe ukata mpengamye kuko ndi mukubahisha Imana ndawukata nkashimira Imana nkavuga ati Mana uhabwe icyubahiro ukabyina zuke rero nyine nkabyina zuke ndi njyenyine none iyo numvishe madamu numvishe ikirenge cye inkweto zirimo gukuba hasi itanga abanyavorime nkahita nicara ku gatebe yaza nkamubwira ati yego ni ukuri madamu Imana iguha umugisha uvuye guha hasi ntamenye ibyo nari ndimo ariko mba ndimo kubyinira urusaku se ntaba yarwumvise yumva urusaku rwa radiyo ikirenge se yacyumva kandi radiyo birimo kuvuga urabizi ko azi kubyina nabizi nari ngenge mucunga nyine ari kubyina kuko abazi ko nagiye kandi n'idirishya ntabwo riba rikinze ariko mureba nkuraho rido nyine nkamureba ubundi ngo nyankigendera ariko
mbamaje kumufata icuro nyinshi aho kandi abazi ko nabibonye ntabwo nabimwereka uko numba nikata nzi kudaha ambira ngo ndi kumuhegereza ntabwo agufashe fashe yambira nabi hari buriye oya ntacyo nago twara gusa nyine nuko wabunkuye muri modu iyo kubyina ahubwo se kuki utamubwira ngo mubyine kuki utamubwira mubyine se uko numba nsimbuka madamu yabibashara wajushira hasi kandi nzagerageza turebe uzagushira balance wenda nka masiro ubonye nabo nashobora gusimbuka nyine ngo uzanyereka ko uzi kubisimbuka ahubwo nisho rugo nzabandi babyina basimbuka ugucheza ariko babisaba intuza ariko ntacyo ndabiza uri gukora nje nago nze gucheza nze gusirimba gusa musi gusirimba akazuke nango nabibasha buriye akweretse injyana se cyangwa umujyo ntiwajyamo keretse ngiye nyerekera urabasha njyewe akazuke ndakabyina we mfite n'indirimbo yanjye yazuke yitwa usiyogope yakazuke keza kimeze neza harimo ababona tugenda tsansa oh bakatwitiranya tsansa bakabona isura n'igihagararo ariko ko kavuga ngo tsansa ntago ari kwihimbye ako nakajyana nari nkizemo nk'umucuranzi aranjoma karirimbe neza ko harimo ababona tugenda oh bakatwitiranya bakabona isura n'igihagararo bakadusuzugura uko bashaka nyamara nibazi ko nizibikazara amagi kuko bucya bucya n'ayandi nawuze uko ejo bizamera ejo hacu ni heza muhumure tuzatabarwa usiyogope yeye mama usiyogope nawe we papa kijana usiyogope dada acha kukopa Mungu yupo anaweza amekuja kutuponya amekuja kutoshaza lao katika maisha yetu Mungu wetu ni mwenye nguvu anaweza yote. Wow, nikeze cyane kaka ngo tsansa washyizemo beat yawe nikizemo beat yanjye Fide ebana kuganira nabanze umuntu atataha ariko reka ngere ku musozo tugana ku musozo abantu badukurikiye harimo bagukunze bakunze ibyo ukora cyane cyane imiririmbire yawe umuziki wawe bitega iki kuri Fideli muri ibi bintu bitega ko ngiye kuba ndimo kubasohora ibintu ngiye kubakorera ibintu byiza muzajye mugenda mwumva indirimbo nziza kandi imitima yanyu yishimira harimo n'uno nabaguteye inkunga abantu bagushyigikiye bakugara munavugana umunsi ku wundi Fideli arababwira iki muri aka kanya ikintu mbabwira ngo mbanze kubashimira abantu barimo kuntera inkunga bamfasha ngiye kubavuga ntago nabarangiza ni benshi rwose bo mu bihugu bigiye bitandukanye no mu Rwanda barimo Imana ibaho umugisha n'ukuri kw'Imana ngiyewe Fideli ndahari nukuri mukomeze mu supporting ndahari gukora ibikorwa byiza kandi ngira ngo murumva itangiriro uko rimeze ntago nange amafaranga murimo kunteramo inkunga ndimo kugenda nyatagaguza cyangwa gutya ngiye na madamu tujya hamwe tugaje inama tukiga icyo tukuye gukora kugira ngo tutazasebya abatera nkunga bacu niki wabwira mama icyo nabwira abadukurikiye ndabashimira cyane ku bwo kwitanga baba bagize ikindi ndashimira abantu bagiye badufasha ibikorwa bitandukanye badufasha bamufasha asohora indirimbo hari n'abagiye badufasha mu bijyanye n'imirire ndetse hari n'amafaranga twagiye tubona tutigeze ntabwo twafashije ubusa twapanzemo agasaro twaguze n'ibikoresho bimwe byo kubaka inzu hagiye ntabwo ari iyanjye oya hano turakodesha dushaka kubaka inzu ako dufite amabati ane niyo tugezeho numva ko ibintu bizajya bigenda biza gahoro gahoro kuko natwe dushaka kuva mu ikode yego ibyo ariko igitekerezo n'ikizima kuko tugiye kubaka ni ukuvuga ahantu ugiye kubaka
mama wacu mu minsi yashize araduhamagaye mamumbyara naramusuye ndamuzi arampamagara arambwiye ati rero wowe ngiye kuguha ikibanza washatse umudamu hanyuma uzashyiremo inzu ukuzabyifuza ampa ikibanza ndavuga ati ubwo mbonye ikibanza mbwira amadamu nambwiye ati uha Imana icyubahiro tubonye ikibanza turavuga ati nta kundi reka tugure amabati ntabwo twahita twuzuza inzu ako kanya inzira agora inzira avuna twarabaze nsanga proje yo kugira ngo yuzure mfite ikibanza ni 1900 by'amanyarwanda kugira ngo ihagarare inakinze ibintu byose nsanga no 1900 kuyabona kuri njyewe sinzi nta kazi mfite ntabwo napfa kuyabona ahubwo ndavuga ati muri gake gake muri aba batera inkunga bagenda badutera inkunga nzajya mbona uyu munsi nkure w'umugati wa bebe nkureho nibati ejo nkure w'umugati wa bebe nkureho nibati pakinzu nyiguri inzugi inahagaza ubigezeho ubu naguza amabati naguza amabati ane niyo natangiriyeho urumva ko ikibanza ndagifite naguza amabati ane nayashyize aho ngaho ngo hamwe no gusenga n'abatera nkunga banjye hari ukuntu bazajya bagenda babitekereza neza bakamfasha ni ukuvuga ngo ahubwo umuntu ukome ushaka kongera kuvugana na Fideli ushaka kuntera inkunga mu buryo butandukanye mu bitekerezo mu mafaranga Imana iguhe umugisha naka mbahe nimero zanjye ni 0789 30 37 388 0789 30 37 388 mba no kuri WhatsApp wanyandikira kuri WhatsApp tukavugana Fide ndagushimiye cyane na madamu mwakoze kutwakira namwe murakoze n'ukuri mugende mudasitara muri abantu beza urakoze cyane shuti za Freemax TV nkuko mwabibonye twatuye kumwe n'umuryango wa Fideli twaganiriye birambuye twaje kubasura nyuma y'ikiganiro cya mbere twagiranye tukatuje kureba uko ubuzima bwabo bumeze twishimiye cyane rero ko twasanze bameze neza ndetse hari aho bavuye naho bageze kuko mwabyumvise bafite salon de coiffure cyangwa se inzu yo kogosheramo kuri ubu ngubu murogosha gusa ni uko kogosha gusa nibyo bahugiye muri iyi minsi murumva ko hari ikintu bagezeho nibura babasha no kubona ijana ku munsi cyangwa se 200 abayinjiye ntago bayasohotse murumva ko ari ibintu byiza byo kwishimira muri uru rugo turabashimira kandi kuba mwarakoze ibyo bintu mugatekereza neza ni uko Imana namwe baho umugisha Shuti za Freemax namwe kambashimira mubana natwe umunsi kundi kandi mukatwereka ko nibyo dutegura mwa mwabikurikiye nkomeza kwibutsa gukora subscribe kuri Freemax TV ku batarabikora kugira ngo mukomeze kubona ibiganiro bitandukanye tubategurira mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur